ku mwana wa mbere nashatse kujya kwiyahura ariko ntibiranga ubwo turakomeza turabana gutyo umwana wa mbere byagenze gute kujya ushaka kwiyahura ku mwana wa mbere ukuntu byagenze naragenje ku mugezi witwa Kadiridimba ndavuga ngo uyu mugezi ngiye kwiyahuramo nkavuga nini nera mu mwana akaba ariwe mbanza nge sindajyamo kandi nini iteramo nge umwana nkamusiga nabwo sinzi umwana mukuru avuga atingenza mama atingenza ica papa atinyuka kumbwira ngo ngewe ngo yandaranya mu kivugo kibi mbese ngo yandaranya na mama hari ikigozi yaguze ashaka kuzanzirika ikigozi ndavuga nza kumaza ngo ariko iki kigozi niki kikira kumeza ngo agiye kumbwira ambira ngo ni murekere ikigozi ngo afite ngo azakizirikisha ngo akamumanika hejuru none ikigozi ndavuga ni ikigozi ndagihisha maze kugisha yewe twaranakizanye ndacyagifite twarakizanye twa nakikwereka ngikira abana baragicagaguye baragisimbukishije ikihe ikigozi ngiki cyari kirekire cyane nuko nyine abana bagicagaguye ariko cyari ikigozi kirekire cyakikiri gishyashya ubwo ndavuga ngo rero aho kugira ngo azanyice ashaka kukikozirika mwijo we yarazi ko azakinzirikisha sinzi aho akanyica izina ry'umwana uko yitwaga nabo bababwire ukuntu ahamagara umwana buri mwana wese ahamagaraga ngo Abudu ngegera Fabrice ngegera Latifa ngegera mushatse mwabi babaze ngabo barahari muri kubareba nabo sindi kwavuga sindi nabana bakuru babwira amazina yabo niko yabitaga yinjiraga munzi ariko ngo ndakurisha akakikanyoko ndakwica nzabica shanzabica nzabatemangura nzabamara Yes tuhaye ikaze nshuti bakunzi ba Legacy TV ahamerereye ni igasanze mu nkengero z'umujyi wa Kigali abakunzi ba Legacy TV batubwiye inkuru y'umumama no mu mama hano nasanganye abana 10 nabasanze bamaze gusangira kaunga hanyuma rero ngira amatsiko yo kumenya uyu mumama abana 10 yabakuye he kuki babayeho gutya niyo mpamvu muri kumureba inyuma muri background tugiye kuganira tubwire byinshi ku buzima bwe atubwire ababana uko yababyaye waho umugabo wari aherereye mama mwiriwe abana mwamakanya nkaganira na mama wanyu yes. Makuru yawe Atsugwa ikaze kuri Legacy TV watangira utwibwira akatubwira naho akuye bari yabana ukadusobanurira Murakoze kuma ikaze nitwa nyinasanga Beatrice ndi umubyeyi w'abana 10 banje nibyariye mu nda yanjye n'umugabo umwe umukuru afite imyaka ingahe umuto afite ingahe tubwire mwageza no gutuza umukuru afite imyaka 22 umuto afite imyaka 2 ukuntu twageze hano rero twageze hano bitewe n'ubuzima twari turimo tutari duhuje n'umugabo umugabo yari umugabo umwe ibiyobyabwenge usinda urwana udukubita udutesha umutwe ubwo ngubwo biba ngombwa yuko tuza nk'abamuhunga ubwo turahaguruka turaza nahagurukanye n'abana 5 maze kugera hano n'abana 5 abana turaza tuhageze nahagurukanye n'abatoya guhera ku mutoya ku wibiri kugeza kuwo hasi nyine mu bana abana 5 abakuru 5 nabo ndabasiga maze kubasiga abana hashize nk'icyumweru umugabo nabo arabirukana abo bakuru bari basigaye amaze kubirukana baragiye baba ku muturanyi bamaze kuba ku muturanyi uturanyi arabakira abana igihe kiragera bana kuko bari basigaye yo bitewe n'ikintu cy'amashuri cyane cyane abana biba ngombwa yuko abana nabo abo 5 nabo baza ubwo rero ndi hano n'abana 10 bose niko kuba ndahangaha hanyuma rero tubwire imibanire yawe n'umugabo wawe mwabagahe mwabanye mute tutangirira uko mwabanye kugeza uyu munsi mutakiri kumwe umugabo ukuntu twabanye twe turi batoya tumaze kubana umugabo namushatse ngenzi ko ari umugabo ari mbese nkuko ushaka umuntu umukunze mukundanye ariko nyuma yaho aza kuba umugabo w'ibiyo unwe ibiyo byabwenge we namusanze anwe ibiyo byabwenge ariko ntabizi akanwa itabi akanwa inzoga urumogi ibintu nk'ibyo ngibyo
noneho leta nayo yagiye imufata keshi ikamufunga yamufungura akagaruka ntacike ku ngeso nge nkakomeza nkihangana ndumu n'umukristo ndasenga noneho nkavuga nti sinakwirwa nsakuza n'umugabo umugabo agasakuza akarwana yagera mu nzu akamenagura ibintu ku mwana wa mbere nashatse kujya kwiyahura ariko ntibiranga ubwo turakomeza turabana gutyo umwana wa mbere byagenze gute kujya ushaka kwiyahura ku mwana wa mbere ukuntu byagenze umugabo twarabanye tumaze kubana tumaze kubyarana rimwe umugabo noneho nkajya mbona ari nk'umuntu w'umusazi umugabo noneho twabaga ahantu ikibungo tumaze kuba ikibungo aho hantu umugabo giye kiragera aransarana cyane ansaranye cyane ndavuga nti mfite umwana umwe ndagiye ariko mburita icyo izamvana ikibungo ngugeze igisenyi maze kubona ko ntati kena abona izanjyana ikibungo maze gutuma utwe naragenda kumugeza witwa kadiridimba ndavuga ngo uyu mugezi ngiye kwiyahuramo nafasho na ureba kubera ahari ni nk'Imana ashaka kugira ngo mbeho kuko Imana hari igihe bifite umuntu umugambi nkavuga nti ninera mu mwana akaba ariwe mbanza nge sindajyamo kandi niniterera mu gihe umwana nkamusiga nabwo sinzi numva mbese bimbereye ikibazo niriwe nicaho hantu bigeze ku mugoroba ndagenda njya gucumbika mu baturanyi igihe kiragira umuturanyi ansubiza ku mugabo ndongera nsubirayo umugabo atarigeze aza kundeba biba ngombwa ko tuva ikibungo tujye igisenyi hanyuma rero mbwira mubyaye umwana wa kabiri rero tujyana umwana wa kabiri biba kwa kundi ariko ko nari nyijijwe ndakomeza ndihangana noneho kwa kubyara ubwa kabiri nari nzi mbese nahoraga mfite umugambi ngo nagenda nagenda ariko noneho nkaho nakagiye nkabona ndongenda byaye nkavuga ni wenda azahinduka njagira aho ngaho navuga nkaho yagahindutse nkaba mbyaye wa gatatu nkabona nabwo navuga ngo nkaho nakagiye nkabona nabwo noneho nta guhinduka nkabona ndongenda twite noneho bigera aho mvuga ni noneho ndatwite abana bamaze kuba beshi ngomba gufunga umwuka nkihangana narihanganye umugabo akaza akarwana umugabo akaza agasakuza bibaho birakomeza biba gutyo ubafashe umwanzuro wo kumwihanganira mukabana uko ameze abana bangahe mbese urebye kugira ngo mfate umwanzuro wo kumwihanganira ubundi gihe cyose nahoraga ntekereza mu mutima ngo nzagenda nzagenda ariko ngeze mu bana bane ndavuga ngomba gufunga umwuka kubera yuko nari ndi nifubye ndafite aho najya noneho maze gufunga umwuka ndasenga ndabona ngomba gusenga Imana Imana ikama kwihangana ndi umuntu nta muntu twigeze tugirana ikibazo muri karitsiye kubera ko ngewe ndi umukristo nubahaga Imana ngavuga ngo sinshobora gusakuza sinshobora kujya gute ndi umuvuga butumwa noneho umugabo nawe akagenda agasinda akabije baje bamuhetse bagashyira ku muryango umugabo akagenda akanywa itabi akaza ari kundisha agakika mama ubwo bigeraho ngaho byagezaho aho umwana mukuru amubwira ibintu umwana mukuru avuga ati ngenza mama ati ngenzi cha papa ati nyuka kumbwira ngo ngewe ngo yandaranya mu kivugo kibi mbese ngo yandaranya na mama abana nkahura mbashyeshe mbigi nkabwira ni bana banje ni mwihangane uriya nisko ibyo yakora byose ni mu mureke nisko bigeraho mbese umugabo akajya gura umuhoro umuhoro akaburaza ku musego ndavuga naho kugira ngo uyu mugabo azanye cuko byasa kose hari ikigozi yaguze ashaka kuzanzirika ikigozi ndavuga nza kumaza ngo ariko iki kigozi ni iki kiri akomeza ngo agiye kumbwira ngo ni murekere ikigozi ngo afite ngo azakizirikisha ngo akamumanika hejuru noneho ikigozi ndavuga ni ikigozi ndagihisha maze kugisha yewe twaranakizanye ndacyagifite twarakizanye twa nakikwereka ngo ikiri abana baragicagaguye baragisimbukishije ikigozi ngiki cyari kirekire cyane nuko nyine abana bagicagaguye ariko cyari ikigozi kirekire cyari kikiri gishyashya ubwo ndavuga ngo rero aho kugira ngo azanyice we yari azi ko azakinzirikisha sinzi aho akanyica kuko yambwiraga buri munsi ati nzakwica noneho ubwo ngubwo biba ngombwa yuko mvuga nti ntago uyu mugabo azanyica bigeraho ngo mfata urufunguzo rw'icyumba ibyo byabaga ari ibanga ari ibintu byanjye mbana n'umugabo mu nzu nta muntu w'umuturanyi nagombaga kubibwira kuko ngewe icyo nabibwiraga yari Imana gusa nkasaba Imana kugira ngo Imana indindi noneho bigeraho mfata urufunguzo rw'icyumba cyanjye urufunguzo ndarufata ndaruhisha duhereza abana ni mujye murubika kuko mbona umugabo azanyica kandi nkabwira ngo mujye mubyuka kare muze murebe yuko ndi mu buriri uko ubwo bwakeye igihe rero kiragera biba ngombwa yuko mvuga nti njyewe ntabwo ubuzima nabugumamo hari aba mama nabitekerereje twasenganaga abanyamasengesho baravuga bati rero ubuzima burakomeye ubuzima ntiwabugumamo
hanyuma umwe aravuga ati ngiye ngomba kugushakira inzu nka ubamo aranza nanza na mukazi ugatuha cyane mbere yuko akuzana tugaruke mu rugo rwawe n'umugabo wawe kiriya gihe we n'umugabo wawe mubana twe tugeze ugeze imbyarenye mugeze ku rubyaro rwa gatanu ubuzima bwarushagaho kuba bubi cyabwabaga bwiza ubuzima bwarushagaho kuba bubi ariko kubera ko hari icyo nari maze kumenya none namaze gukizwa neza maze kwinjira mu by'Imana cyane nkarushaho kwihangana maze no kuvuga tabana ntaho nabajyana mvuga ngo ni abana ntaho nabajyana nkakomeza kwicara mvuga ko ntahantu najyana abana noneho igiye kiragera ndavuga none ko ndeba nunda abana ko nakomeje kunambira abana kandi nubundi nkaba ngiye kuzapfa nkabasiga nkambona uyu mugabo azany ica bizagenda gute umugabo wanjye ni umugabo utarega umubwira abayobozi nari ngiye kubikubaza ni kuki utamureze ko yaguhohotera ntago ari umugabo warega ni umusazi ntagira ishuti y'umugabo ishuti ze nizazi ndi zimeze nk'imbobo basangira urumogi nizo ngizo nizo shuti ze bamu na leta yaramufunze igihe kirekire ariko yaranze kubireka yamufunze igihe kingana iki bwa mbere yageze kumufunga amezi icyenda kera yabanje kumufunga amezi icyenda dufitanye abana batatu bamuzize urumogi ubwa kabiri bamufunze imyaka itatu ubwo rero bese ugasanga ni ibintu bihora muri ibyo ngibyo ya ubwo inzugi mu nzu yari yarageze akageza kamenagura akubita imigeri ibintu yamenaguye niba wamusigiye n'ibyo biryo ntiyaguhereza n'igiceri cy'atanu naho niba wanabibonye ukaba wabyishugura iki ukabibona araza nubishyira hari abifata bimene usanga bimenya aho ngaho mubwira ku cyumenera ibiryo kandi ibiryo byanjye biba byambunye kandi mfite abana bagomba kubirya abwira abana ngo nimuze muyore bino biryo ushanga muze muyore bino biryo izina ry'umwana umwana uko yitwaga nabo bababwire ukuntu ahamagara umwana buri mwana wese aramuhamagaraga ngo Abudu Ngegera Fabrice Ngegera Latifa Ngegera mushatse mwabi babaze ngabo barahari muri kubareba nabo sindi kubavuga sindi n'abana bakuru babibabwira babwira amazina yabo niko yabitaga ayo mazina se yabahamagaraga abana barayazi ko bo nyine kwa ari cyo gitutsi cyabo barakizi bose n'abatakizi umwe yaravuga niba hamaga umwana avuga ngo Abudu Ngegera sangwa umuhamagara tumve ko yita ngo Abudu Ngegera ntiyaryita bakubera nta nubwo nari muhamagara ngo aryita Abudu ni ubuhe muhamagara se hano eh agaragaze buri mu papa hanyuma papa ngo yajyaga guhamagara gute kuduhamagara ariko dutuka tubwira ati ngo turi ingegera mwabonaga biterwa n'iki se twabonaga biterwa n'uko mbese twabonaga abiterwa n'ubusinzi yabaga n'ukuntu yabaga yasinzira anyweye inzoga undi harya ngo yitwa nde yitwa Fabrice Dushimirimana yiga mu wa gatandatu mu wa gatanu segonderi nguriyo Abdo wakwigendera nacyo Fabrice ngo papa wanyu yarabatotezaga yego nk'uko umere yabivuze yaradutotezaga cyane akaduduka akatwita ingegera mbese tukagerageza kumwihanganira ariko bikanga nkava ku ishuri akantuka ntabwo nakora etide amakaye yanjye akayatera imigeri yasinze yanyweye urumogi mbese ugasanga mbese ntacyo twakora tukabigezamo abayobozi bakatubwira ngo nta mwana urega se niko aba mudugudu batubwiraga tukamubwira se ngo none niba nta mwana urega se buriya nzabura kwiga umubyeyi ajya afata amakaye yanjye acagagure kuntu kwandika note birushya mbese nkamubwira ibintu byinshi ariko ugasanga byari kuntuka nkagerageza kumwihanganira nkajya kwigira mu baturanyi ariko bikanga ngiye numva ko ubwo buzima nta bushobora pe bigeraho njya ku ishuri bamereza ishuri ngo njye ndabamo ngo baziga ikibazo cyanjye nuko umunsi umwe nza kuzana abayobozi b'ishuri mu rugo mbatekereza ku kibazo kimeze barebye ukuntu ameze nabo bumva yuko batamurega kuko ni umuntu w'umusaza mbese ibiyobyabwenge byaramwishe bamufunze inshuro nyinshi bamufungura mbese usanga ni ibintu mbese ni intambara cyane nibwo rero mbere yafashe umwanzuro aganira n'inshuti ze i Kigali mbese nyine tuganira ku gihe i Kigali nyine inshuti ze ziramucumbikira ubu ngubu nyine ni gutya tumeze n'ibyo tu harya mbere ngo ndiyitwa nde yitwa Umutesi wa Sonorine Sonorine ni uwuhe ndumva aba bato nta kintu kinini twababaza abakuru nibo baba babizi cyane si byo banarigendere nacyo ngo mwisubiriremo yo mukino hanyuma tugaruke ku buzima rero uyu munsi ubayemo abana icumi kubarera ntabwo byoroshye kubagaburira ntibyoroshye amashuri yabo ibi bintu bibamo gute ubigenza ute mubayeho mute
nyine kuva twavye gisenyi ntago bari biga ubwo baricaye ntago biga ubwo tubaha ngaha muri inzu nyine uwo muntu w'Imana yadutije aducumbikiyemo ubwo ntibari biga rero kurya nyine ni Imana ntago nakubwira ngo turya gutye kuko nange aho ngere aho ngeze no nta kazi mfite nabana nabo nta kazi bafite muri kubibona ni bato nabarana abanyeshuri nabo ntago azi ibintu byo kuvuga ngo barashakisha ubuzima neza kereka wenda ndahagize nkubahereza nk'ako kazi k'ubuyede bakagenda bakagakora bakakubitana nayo ngo babahaye ubuyede bakavuga batereka dushyire mama aduhahire cyangwa hahire n'abarumuna bacu ubwo ubundi abanyamasengesho bagenzi banjye nibusanga bavuga bati tugiye gusura umunyamasengesho wacu ukabona umwe azanye nk'ibiro bibiri bya kawunga uzanye ikiro cy'umuceri uzanye ibiro bibiri by'ibirayi mbese gutyo Imana ikabakoresha gutyo nuko turiho namwe muri kubibona ni ukuvuga ngo nta cyizere cyo kurya muwa mufite se ntacyo ese reka mubase nk'ikintu ntekereje nka buri akari akana gato k'imyaka ine mu gitondo wenda bibaho gashaka kubyuka akakubaza ati mama mata kariya ntikazi nimba muri abakire cyangwa muri abakene iyo gashatse amata akakubwira ati mama mata bigenze ute ubwo ni ukubabwira ngo nimuceceke mutuze mwihangane ubwo kandi ubivugana barakariye hari igihe mbivuga mbarakariye nyine kubera kamere y'umuntu ukabigengeza baje umwe akamfata gutya undi akafata gutya ngo mama ndashonje mama ndashonje hari uriya we w'imyaka ine hari igihe ajya yiziringasa akavuga ngo mama ndashaka ibiryo ndashaka ibiryo ndashaka ibiryo ubwo niba ari nabyo nyine ndamufatanya n'agakoni nkamukubita nkavuga ngo genda ujye mu nzu ndaza ndaguhereza ibiryo mu kanya genda bagiye guhaha ndaje nteke gutyo bukira imana mbese wajya kubona kuko imana burya ibizi ukuntu umuntu agomba kubaho ntabwo yakwemera ko abantu bapfa burundu ubwo yagira ikiduhereza nyine abana bakarya nuko none se nk'iriya nzu yanyu nabubonye mu nzu buriya harimo iki nta kintu kirimo nta kintu kirimo harimo utumatora turyamaho muratubona muragiramo mutureba uko tumeze nuko mbese udusafuriya nyine dutekamo gutyo nta kindi kintu kirimo n'ubwo buzima turimo hanyuma se ubu urateganya icyo amashuri agiye gusubikura abana barajya ku ishuri gute gusa ibyo ngibyo byo kukubwira ngo abana amashuri agiye gusubukura baziga narababwiye ngo iyo umuntu ajya yiga ari n'umugabo mwicare mutuze imana niduha ubushobozi muziga nimutiga kandi muzabaho gutyo nta kundi nicyo mbateganyiriza ntabwo nakubeshya ngo ndateganya ngo bazagenda bajye kwiga ngo nzabone amafaranga yo kubishyurira bose uko bari uri kubona ko ari igihe cyo kwiga ariko nta n'umwe neganya ngo aziga byo naba mbibabeshye aba bana icumi bose nta cyizere ko bazajya mu ishuri nta cyizere mfite pe ntacyo hanyuma si inzu ko ariyo babatije umunsi nyirayo yayibatse muzajya ubwo nyine nuko ni ubwo niba yitwaka ubwo sinzi ubwo uko Imana izabigenza ntacyo teganya ntacyo neganya nyine ubwo ndavuga ngo niba aramuka bayinyetse ubwo simbizi nyine wenda Imana ifite izindi nzira izacishamo nta bindi none se ubu washaka kugufasha yagufasha iki noneho rero njyewe nk'ikintu umuntu numva yamfasha ni ukugira ngo abana banjye babone aho baba no kwiga kw'abana nicyo kintu numva kindemereye cyane kimpangayikishije kubona aho gutura no kwiga kw'abana no kwiga kw'abana hanyuma se kurya kwabo ubwo Imana yatanze aho kuba no kurya wenda bishobora ku Imana yatanze ahantu umuntu ararambika umusaya yatanga n'ibiryo hanyuma se ubundi kuki nta kintu ukora ngo ushakishe ukutunga abana bawe impamvu nta kintu nkora nyine ni uko nta bushobozi bwari bwaboneka ngo mbe nabone ubushobozi bwo kuvuga ngo najya gukora kubera yuko nubwo nabyaye abana benshi ariko ndacyari muto ndacyafite imbaraga zo gukora ufite imyaka ingahe mfite imyaka 42 42 ukaba ufite abana icumi mbese icyo gukora uramutse ubonye ubushobozi wakora iki cyatunga bariya abana bakabaho icyo nakora siretse gucuruza ko nta kindi kintu hano muri uyu mujyi wakora ni ugucuruza uribonye amafaranga wacuruza ukabishobora nacuruza rwose nta kibazo
Wigeze ubigerageza ho mbere? Nigeze mbigerageza ho mbere. Hanyuma rero washaka kugufasha yabicisha hehe? Ugira telefone, ba muri mobile money, wayivuga? Telefone ndayigira. Ivuga nimero zayo kugira abasha kugufasha babyumve. Ni 0781 8591 68. Ongera usubiremo twumve. 0781 8591 68. Ibaruye ku muntu witwa nde? Nyirasangwa Beatrice. Niko witwa? Hanyuma mama wabwiye ko ufite imyaka 43 ukaba ugize abana 42 uko ufite abana 10. Mbese nta gahunda yo kuboneza urubyaro wigeze wumva? Mbo gahunda yo kuboneza urubyaro narayumvise cyane, ariko burya hari ikintu abantu bakora iyo kirimo ubushake bw'Imana kiratungana. Iyo ugiye hari igihe umuntu ajya muri onapo, burya umuntu ujya muri onapo bigashobokeka akayigumamo, ni Imana iba yabishatse. Noneho hari n'igihe uyijyamo weho ariko ntibishoboke. Nagerageje mu bintu bishoboka byose, bwa mbere nagiye mu binini, ngiye mu binini bya tunini two kujya unywa buri munsi, utunini nkava cyane. Utunini ndaduhindura abantu urushinge rw'amezi atatu. Urushinge rw'amezi atatu narwo rurananira nkajya ndwara ikintu cy'isereri. Ndahindura banera ak'imyaka itanu ahangaha. Kakandi k'imyaka itanu karagiye kantera umutima. Ngwara umutima ku buryo bitashu urwo rw'imyaka itatu namaze amezi atandatu. Kwera umutima nari ndwaye, najyaga kumva nkumva umutima nagenda nkumva umutima uragurutse, najya kumva nkumva umutima uragurutse. Naba nice nkumva akabigenge ngiye kumva nkumva ni kwise hasi, nta muntu wavugaga nta kintu cyakwitaga iruhande rwanjye bitewe n'ibyo n'ubwo rushinge. Ndagenda njya kwa muganga ndabibabwira, mbabwira uko ikibazo kimeze, urushinge ndukuramo. Iyo niyo onapo nagerageje gukoresha nta yindi. Inshuro eshatu zose biranga. Hanyuma si ubu bari abana ubwisungane mu kwivuza barabugira? Ntabwo bafite. Nta mituweli bagira? Ntayo. Ubwo iyo barwaye bigenze ute? Mituweli ubu ngubu niyo ntabwo buno yari yaboneka. Ntayo ndabona nyine, nta bushobozi ndi kwavuga ko nta bushobozi ndabona bwo kuba nayishyura. Ariko mbere bari bayifite. Ese hari ahantu wigeze usaba ubufasha nko mu buyobozi, ngo usaba ubwo bufasha bw'inzu ko ukeneye inzu yo kubamo, usaba ubufasha bwo kwiga? Ntabwo. Kuki utabusaba se kandi ubuyobozi ari cyo bubereyeho? Ntabwo nigeze mbusaba, kubera yuko mbese ntabwo nabusabye, sinajya kubabeshya, njye ntabwo njya mbeshya, njya mvugisha ibintu by'ukuri. Cya nta cyizere ufite ko wabubona? Nta cyizere mba mfite pe. Nta cyizere mba mfite cy'uko nabubona. Hanyuma mama rero uri hano i Kigali, ariko watubwiye ko umugabo ari Gisenyi. Ubundi wavuye Gisenyi tugera hano gute? Nyine ukuntu navuye Gisenyi? Navuye Gisenyi kubera ninduriye n'inkonizi. Ubwo rero mva Gisenyi sinzi niba nabibabwiye yuko naje nsa n'umuhunga kubera inkoni n'induru. Niba navuze ngo yafashe umugozi, yagiye agura umugozi avuga ngo azawuze ngo afite icyo azawuze ngo hari ikintu azawuzirikisha akakimanika hano mu nzu, noneho nkababwira yuko nabonye ko uwo mugozi wanjye yari awufatiye, nkababwira yuko navanye urufunguzo mu sirire nkaruhereza abana kuko nabonaga azanyicira mu cyumba ngira ngo yo kunkingirana. Ubwo muri kumva yuko nyine ibindi byo nyine byari ibindi zari induru rwa mbese yari induru nyine yinjiraga mu nzu, ariko ngo ndakurisha akakikanyoko ndakwica nzabica sha nzabica nzabatemagura nzabamara. Uri kumva urwari urugamba. Singira ngo murabyiyumviye, umumama yaciye muri byinshi cyane, afite urugamba rutamworoheye, kurera abana 10, kubashyira mu ishuri, kubatunga, ni intambara itoroshye. Yifuza ko mwamufasha mukayirwana na buriya umuntu agira abantu. Abana hari abantu ntihapfa. Umunsi ko bavuga rya mama ntihapfa abandi, hari umuntu ntihapfa abandi, umuntu ntihapfa abandi, cyari abantu ntihapfa umuntu. Sinzi, mugerageze rero uko mushoboye, yashyizeho nimero ya telefone, mumuhamagare, mumugire inama, mumufashe. N'uwamuhamagara akamuha akazi, afite imbaraga yagakora, ariko akarera bano bana. Rero tubasabe gukomeza gukurikira Legacy TV, abakora share, subscribe na like, mukomeze mudutere inkunga, muzamure TV yanyu Legacy.